Okay. Ngo fata urwo rubuto muganga Narubonye. yaguhaye. Ndarufite. Mu gapapuro k'ubururu. Eh. Mfashe ndebe ibi bintu by'urubuto yari yaguhaye. Wabizanye 150,000 bya Nabizanye. muganga. Mana. Mana data. Umva. Fata ibuye. Kira ibuye da, kira ibuye ndebe. Akaza ibintu birakora. Muga ibi bintu birakora. Namaze. Akavura? Nkora iki? Ese muga imvura niwe yigwishije? Ko naruhonze nkora iki? Ese muga ugiye kumukubitisha inkuba? Yagahonze. Yego. Nyine ndukoresha iki muga? Muga none se rukoresha iki? Bamusige mu gahanga. Ayiwe! Ayiwe, muga! Ayiwe, muga! Ayiwe! Kora muga. Ese none se muga n'abari mu mahanga urabafasha? Nabo urabafasha n'abari hanze y'igihugu? Ese muga ntibihenze ku buryo hari abatabasha kubyikorera? Eh? 8:30. Naragukunda. Nyarwanda. Reka njye. Sawa urakoze muga, sawa urakoze. Reka nawe mbaze uyu muhungu ibibazo. None se ndashaka kukubaza rero. Yewe reka njye nyisi. Oya, reba hano njye nyisi. Wireba ko ari njye uri gusubiza. Njye nsubiza, njye nsubiza. Uyu mukobwa koko mwarakundanye? Eh? Nyihakana cyangwa unyemere. Ese kuvuga yego Njye cyangwa nsubiza ibyo oya? ndi kukubaza. Umukobwa mwarakundanye? Twarakundanye rwose. Yego. Kandi ikibazo ni Yego. None kuki wamuhemukiye kandi mwarakundanye ukamurira amafaranga? icyo ntabwo naguhemukiye. Byagenze gute? Sinzi niba ntabwo mfite, ariko igihe urabizi ko hari igihe cyageze ukamara nk'ukwezi telefone yawe itakiri. Kandi ari wowe wakuye Kandi iyawe. Ntabwo nigeze nkoraho telefone. Ntiwanamenyera. Amafaranga yose wanyohereje rwose pe giho ndayazi, sibyo? Kandi rwose pe nta nubwo byari ngombwa ngo ukore ibi ngibi. Ubundi se hano mpageze gute ko nari njyanye? Eh, nyine ibaze uburyo uhageze. Muganga tubwiye ko yagushitse agukuye za Uganda akakugeza Wumvaga mu Rwanda. wampeza wowe. Ziri mu Bugande ufite. Ukagenda gutya nkavuga. Ntabwo biba. Y'abasore muhemuka yitwaho ni ibi ngibi bajyana mu bapfumu bakabaroga. Mbabarira. Inzu iraba iri ku mazina yanjye. Si wayandikishijeho mushiki wawe? Wari uzeye ko Se ninde ntazabimenya. wabikubwiye ibyo ngibyo? Muganga arahari, mani yakoze buri kimwe. Ni nturi kwibaza impamvu wageze hano nyisi kandi wari Abanyarwanda, ujyana. abanyarwandakazi, njye nabuze ikintu nakora. Biguha isomo ntuzongere kubimuca. Umukobwa we n'uyu musore byanyu imvura iri kugwa izuba riva yayoboye ubwoko bwayo. Muganga arakora. Sinzi Sinzi ibyo ari niba byo. Nairobi. Ese ari Nairobi? Naraye Kampala. Eh, Ariko ntabwo nta Eh, uri kurota. Ntabwo Ngaho byaba ari inzozi ngombwa. mbi ngaho kangu. Oya. Nta kibazo. Sister, ibyawe urabibonye, njyewe izi nkuru sinzaziga ko sinjya no kuzagwa mu Nta bapfumu. kibazo byari ibi, reka birangire. Banyarwanda, banyarwandakazi, mwese mufite ibibazo sha sinzi none si uko ko uzashimiza iki mugabo? Yego ko mana ejo 8:00 tumaze gukora mitasiyo amazina yabaye kuri 40, uri kumva? Tumaze gukora Kameramani ari mitasiyo. kukwibutsaho ngo bakubwiye Uri kumva? ngo ni kuri 40. Oya, None se ntabwo muganga ari yabwiwe n'iki? kukwibutsa, mani muganga byose aba yabizi. Yego. Nzahita mushimira nimero ntayimaye wumva ngomba gukoraho. Ukohereza kuri mirongo ubwo kuri 40 ubwo ugomba kumuha amafaranga. Eh. Koze abanyarwanda hamwe abanyarwanda musobe utagiye kushinga kuri metero imisago nasabwe shakanya imyaka nta kaso ngo nanze nyamusige pfa ntibarire. Iyi ni Kigali News 25 igenda ibagezaho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye. Nitwe twenyine dufite ubushobozi bwo gukora mu nkuta hirya no hino twamenyera inkuru zitandukanye kandi zigiye zimeze neza. Uyu munsi ndi kumwe n'umukobwa wagize ibibazo, ngira ngo ikiganiro cyakozwe na mugenzi wanjye Siaka. Bakoranye ikiganiro amubwira ibibazo yagize, amubwira ko yibwe. Ariko uyu munsi ndagira ngo muganga hari icyo yatubwiye. Hari isezerano uhawe ngo na muganga niryo tuje kubahiriza. Njya mu gutonda akaribwo tukiparika hano, ariko reka gire gutya noneho ubu twaba tugiye gukomeza tugenda tugera aho muganga yatutegetse ko tugomba kuba turi. akatwereka ibitangaza. Ese ubundi uriya muganga uramwizeye? Shaho bigeze ndamwizeye, kuko iyi modoka ureba hatujemo niyo yagaruje. Rero ubwo Reka tugende. Tugiye Ngira ngo ndabona ko kumureba. twahageze. Reka tugende, dukomeze tugenda. Yego. Uriya se abaye iki? Reka nze muhamagare ahubwo. Yego, hamagara muganga. Ay, nka data. Mana. Gusa ntabwo ari umutubuzi. Ese uri kujya he? Ese nimero ya muganga urayifite koko? Iyi ndayifite. Ese ni iyihe iyo? Ntabwo nzi, sinzi ibyo ari byo. Man, ni iyi, ndabizi. Uri kurira igipangu se n'uwaye? Ese buretse, mwese ni uyu nguyu? Ariko si binini. Man, ni cya gihungu, man, twakundanaga cyariye ibyanjye. Gararahagara, vugana na muganga, shyira haut-parleur twumve ibi bintu by'abatekamutwe banyu ngo ni abaganga. Iriho. Yego mugara, kuvugana n'umunyamakuru mitwaro z'agayiro. Eh? Urifuza icyo bagahungu nomero ko ari umukobwa wumamagaye nkandi ushaka? None se muga, nge yanzanye, anzana mu nkuru. Umuhungu, reba umuhungu namushyize kuri icyo gipangu, yashimuse umukobwa amubeshye ngo ni inzu ye kandi yarabishyizeho mu gikesha. Nese muga, uyu uri kuzenguruka umeze nk'imbwa iharinze niwe? Aba nka data. Ntabwo wamubonye sha? Ndi kumubona mukuntu uyu nguyu ura. Uyu nguyu, man, wari waratwaye ibintu byanjye. Nguwo niwe wamubeshyira, amubwira namara ngo yaguze ibipangu, yaguze ibiki, kandi yaguze igipangu cyubatse cyandikishijweho mushiki we sha. Acyandikishaho mushiki we. Iki ni cya kindi wambwiraga. Ndashaka gucya agasuzuma amubwira afate rwa rubuto namuhaye mu kantu k'ubururu ushaka. Ngo fata urwo rubuto muganga Narubonye, yaguhaye. ndarufite. Mu gapapuro k'ubururu. Amaye nka data. Cameraman, mfashe ndebe ibi bintu by'urubuto. 55 yanjye wanditse niwa mukobwa. Yari yaguhaye? 250, ibindi 150 yarabizanye. Wabizanye 150,000 bya muganga? Nabizanye, man. Ati urwo rubuto ufate ibuye aho. Mana data. Umva. Fata ibuye. Vuba vuba dongeye kugisaza, cyaranasaze, cyarasonze, sinabikubwiye ejo bundi wa mukobwa we. Akira ibuye da, akira ibuye ndebe. Akaza ibintu birakora. Ako baba. Mugabo, ibi bintu birakora. Karagwa akavura, namubwiye karimo karagwa. Namaze kurubona. Akavura? Nkora iki? Karagwa. Ese mugabo, imvura niwe yigwishije? Wa mukobwa we. Ko naruhonze, nkora iki? Ese mugiye kumukubitisha inkuba? Yagahonze. Abantu ntabwo dukubita inkuba, ahubwo dufite agasuzuguro. Nyine ndukoresha iki, muga? Muga, none se rukoresha iki? Ntamusige mu gahanga, musige. Ngo musige mu gahanga. Ah, data. Uve ku gipangu, uve ku gipangu. Ayiwe, nata. Ayiwe, dore ni ibiki muga? Abize muga. Abaye data. Yawe, yawe, muga. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ahubwo se, ibi bintu ni ibiki muga kama? Eh? Ariko se urajyayo? Ay, abaye data. Ah, data. Ariko se mu biki? Abaye. Ava ngaho, ava ngaho. Ay, ay, umva, umva, vayo hano, igira hino. Muga. Muga. Uwo muhungu namubwira namufata mu kaboko k'iburyo sava. Amufate mu kaboko k'iburyo, ngo mufate mu kaboko k'iburyo umuvanaho, ngo mufate mu kaboko k'iburyo umuvanaho. Namukurura mushyire mu muhanda. Muzane, muzane, mumuzane mu kaboko k'iburyo. Imbere muri ako gati kari haruguru ndimo ndababona muri muke mw'abana. Ii, ku gati? Yego, ko ngako hari agati gahari kuri iyo gipangu cya muzike. Ahantu hari agati ku gipangu gikurikiyeho. Mukera mukuzane wa munyamakuru we mu. Yego, mwegeze hino, mwegeze hino. Mereza uwo mukobwa, mereza uwo mukobwa. Gakira, kira, vugana na muganga. Karame muga, reka muhereze telefone. Niko, ngo byagenze bite? Giho, ngewe uyu se ninde muri kumwe? Ni umunyamakuru. Mani, ihangane pe. Ntabwo nshaka kuvugana n'itangazamakuru. Man, aho wagejeje ubizanamo ibintu itangazamakuru. byarangiye, byarangiye. Vuga ibintu byose wakoze, gira vuba kandi. Ese muga, kuduteje imvura se ikaba igiye kutwica? Eh? Ese muga, iyi imvura iri kugwa izuba riva yitwa ngo iki iyi ngiyi? Kandi izuba riva. Ibi ni ibiki mwa Abanyarwanda? Man, Cameraman, barufatire ririya zuba. Iyi mvura y'aba bantu koko ni ibiki? Banza uvuge ibyo wakoze, then tukubabarire, nta kibazo. None se musore, ndashaka kwibariza. N'impapuro. Uyu mukobwa uramuzi? Sibyo? Nese ntabwo twabikemura bitari kuri kamera? Eh? Se wakoze Giho, ibyo? ntabwo waneza Tuguhereze? itangazamakuru. Giho, rwose mbabarira pe. Ngo kirakubwira icyo ukora. Karame muga. Giho. Uzageze saa 8 z'amanywa, urabyumva? Yego, ndakumva cyane, nabyumvise. Ni ukuri murakoze cyane. Iyo nzu ni iyawe n'amafaranga wamutakajeho ni ibyawe. Ni ukuri murakoze muga. Amafaranga uyashyire kuri ya nomero naguhaye, urayibuka cyangwa nyine? Ndayibuka, ngiye guhita nyashyiraho nonaha. 07949. 07949 13 10 3. None se muga mutarakupa. Ejo saa 8 turi kumwe, nta Muga, kibazo. Ndashaka ngo umbwire ibintu byose waba ukora, muga. Ese none se muga, n'abari mu mahanga urabafasha? Ibyo dukoresha ni amazina yabo n'ifoto yabo, wakabimaze amagambo menshi. Nabo urabafasha, n'abari hanze y'igihugu? Aho waba uri hose, niba uri mu kuzimu hose kugerayo, urabyumva neza. Nese muga, ntibihenze ku buryo hari abatabasha kubyikorera? Eh? Ejo saa 8 turi kumwe, nta kibazo, si byose. Kubera uwo muhungu wamunyamukera muri uriya murya buri kimwe cyose. Aragukunda, urabizi, ariko Nyarwanda. Nigendere, buri kimwe cyose turagikora. Nuko birangiye. Reka njye Urubyaro, tuvura inyatsi, dutanga n'ubutunzi cyawe agahungu. Sawa, urakoze muga, sawa, urakoze. Reka nawe mbaze uyu muhungu ibibazo. Yego. Ese akira telefone yawe. None se ndashaka kukubaza rata. Utubaze. Njyewe reka njyewe nyisubire. Oya, reba hano, njyewe nyisubirize. Wireba ko Unyibare. ari njyewe uri gusubiza, subiza. Njyewe nsubiza. Uyu mukobwa koko mwarakundanye? Eh? Yihakana cyangwa unyemere. Ukareka kuzana ibintu by'itangazamakuru, Ese ibibazo kuvuga byacu yego ni Njyewe nsubiza ibyo ndi kukubaza. Umukobwa mwarakundanye? None kuki wamuhemukiye kandi mwarakundanye, ukamurira amafaranga? Giho, ntabwo naguhemukiye pe. Byagenze bite? Ukumva, sinzi niba nabyita Habayeho satani kwibeshya yanshutse, se. ariko gihe urabizi ko hari igihe cyageze ukamara nk'ukwezi telefone yawe itakiriho, narakubuze. Kandi ari wowe wakuye Kandi iyawe ahubwo. Ntabwo nigeze nkuraho telefone. Yarapfuye, ntiwanamenyesha. Amafaranga yose wanyohereje rwose pe giho, ndayazi, sibyo? Kandi rwose pe, nta nubwo byari ngombwa ngo ukore ibi ngibi. Ubundi se hano mpageze gute ko nari ndyamye mu rugo? Nyine ibaze uburyo uhageze. Muganga atubwiye ko yagushutse gukweza Uganda akakugeza mu Rwanda. Wampeza wowe Uvuye mu ibintu Buganda byose ute? Ukagenda gutyo nkakureka, ntabwo bibaho. Rero abasore muhemuka, dore ibikubaho ni ibi ngibi: bajyana mu bapfumu bakabaroga, ejo mwapfa ngo Inzu iraba iri wanyu. ku mazina yanjye, si wayandikishijeho mushiki wawe? Wari uzi ko Ese ninde wabikubwiye ntazabimenya? ibyo ngibyo? Muganga arahari, mani yakoze buri kimwe. Nturi kwibaza impamvu wageze hano nyisi kandi wari Abanyarwanda, uryamye. Abanyarwandakazi, njyewe nabuze ikintu nakora. Biguha isomo, ntuzongere guhemukira Umukobwa undi we muntu n'uyu musore uwo ari we byanyu, wese. njyewe imvura iri kugwa, izuba riva, yanyoboye ubwoko bwayo. Muganga arakora. Sinzi ibyo ari byo. Nairobi. Ese ni Nairobi, njyewe Naraye Kampala. Ariko ntabwo ibi bintu giho, ibi bintu ntabwo ari byo. Uri kurota. Ntabwo Ngaho byaba ari ni inzozi ngombwa. mbi, ngaho kanga. Oya. Nta kibazo. Sister, ubyara urabibonye, njyewe izi nkuru zose sinzaziga ko sinjya no kuzagwa mu Nta bapfumu. kibazo, byari ibi, reka birangire. Mana nyagasani. Kizima. Banyarwanda, Ubu nta Banyarwandakazi, mufite. mwese mufite ibibazo sha, sinzi. None se ubu koko uzashimiza iki muganga? Yego ko manange, ejo saa 8 tumaze gukora mutation, amazina yabaye kuri 40, uri kumva? Tumaze gukora mutation. Kukwibutsaho ngo bakubwiye Uri kumva? ngo ni kuri 40. Oya, None se ntabwo ari muganga wabwiwe kunyibutsa. n'iki? Mani muganga byose aba yabigiyemo. Yego. Urumva? Yego. Nzahita mushimira nimero ntayimaye, wumva ngomba gukoraho Ukohereza igikorwa. kuri mirongo, ubwo kuri 40, ubwo ugomba kumuha amafaranga. Ase ubundi buriya umuntu Nabibonye. amafaranga mukahereza umuntu mutari kumwe, Ngo tutari muba mwizeye kumwe? iki? Icya mbere yari yakinyeretse. Uri kumva, yari yambwiye ahantu ari. Koko ndamubona ko ari hari. Imodoka wayibonye, si wayibonye se wari uhari? Yego. Igipangu ngicyo arakinyeretse, umuntu aramunzaniye atari mu Rwanda. Yego. Ubwo so uragira ngo mwizere gute kundi? Sawa, si wari waratorongeye, waragiye imahanga se? Bana, byano by'abapfumu banza bikora pe. Birakora mani. Atubwiye Ariko n'imvura, ku none muntu rero muramaze kubona iragiye nyine, arakabaho. Imvura iguye, izuba riva, none imvura iranyagiye, umuntu urambona aragira ngo nari ndi mu bicu. Ariko se iyi mvura ivuye he? Ubundi ibintu bikora bite? Reka njye no kureba Amarinete muganga ubundi yanjye yuzuye mutemo amazi. rwose, sibyo? Imvura iranyagiye, ndapfuye. Oya, ntacyo. Kanjye kumutema. Banyarwanda, Banyarwandakazi, sinzi icyo nababwira. Aba baganga ndabatinye, abapfumu ntabwo ari abantu. Agwishije imvura, izuba riva, amaze kuboneka imvura irahita. Ibi nibwo nabibona mu isi. Mwakoze kubana natwe kuri Kigali News 25. Ciao ciao.